Ibihe byiza kuri mwe mwese mudahwema kudukurikira ibiganiro byacu bitambuka kuri irya Kabagari TV buri munsi, by'umwihariko uyu nama tubagezaho amakuru abagezweho, amakuru abasohotse mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, aho tubatoranyirizamo ingingo z'ingenzi cyangwa se amakuru abagezweho akomeza kugenda agarukaho cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. By'umwihariko rero uyu munsi tukaba tubafitiye ingingo igezweho ikomeje kugenda igaruka mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, aho ari ingingo ifite umutwe ugira uti MTN Rwanda ikaba yaciwe miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda kubera serivisi mbi. Kubera iki MTN Rwanda yishyuye aya mande ya miliyoni 30? Byari byagenze bite? Yari yakoze irihe kosa? Byose nibwo tuje tukareba muri iki kiganiro. Nkwibutsa ko niba rwabigeze kuri YouTube channel mutakora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Nje nditsiro mumuza nimujye kure. Urwego rw'igihugu rugenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro RURA rukaba rwasobanuye ko sosiyete y'itumanaho ya MTN ikunzwe cyane ikoreshwa n'abantu benshi cyane yamaze gukemura ikibazo cyari cyarabayeho kigatuma ihanwa, aho yishyuye amande agera kuri miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'iminsi 2 gusa. Impamvu MTN yahanwe ni ikibazo cya serivisi mbi, aho yahanwe cyangwa se yaciwe amande ya miliyoni 30 y'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'iminsi 2. RURA rero ikaba yahannye MTN Rwanda ku itariki 28 Nyakanga 2025 nyuma y'ibibazo byari muri system yayo, bikaba byaratumye rero ino serivisi cyangwa se serivisi zo guhamagara, kohereza amafaranga ndetse n'izindi serivisi zikoresha USSD code zigakora neza. By'umwihariko rero ikaba yabishyize ku murongo ndetse kandi ikishyura anomande. By'umwihariko rero uwo munsi MTN Rwanda ibinyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo zigiye zitandukanye, nibwo yavuze ko ibibazo byo guhamagara abakiriya bayo bahuye nabyo byakemutse ndetse kandi byasubiye ku murongo, ko ibintu byose byasubiye mu buryo. By'umwihariko rero itegeko rigenga ikoranabuhanga mu itangazabumenyi ndetse n'itumanaho, ingingo yaryo ya 26 ikaba ivuga ko iyo uhawe cyangwa se iyo uwahawe uruhushya atubahiriza icyemezo kihanangiriza cy'urwego ngenzuramikorere kikaba cyarafashwe cyangwa se cyafashwe hakurikijwe ibiteganywa n'itegeko, ahanishwa kimwe cyangwa se byinshi muri ibyo bihano, birimo gutanga ihazabu yo mu rwego rw'ubutegetsi riri hagati y'ibihumbi 500 y'amafaranga y'u Rwanda ndetse na miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda. Cyangwa iringi bikakorwa kuri buri munsi wose utubahirije ibyo usabwa, uhereye igihe yamenyesherezwe icyo cyemezo cyongeye gushimangirwa. By'umwihariko rero mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru, umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri Gahungu Charire akaba yasobanuye ko nyuma yo gufata icyo cyemezo ko MTN Rwanda yahise yishyura iminsi 2 kuko yari imaze gukemura ibibazo byayo. Ahangaha mu magambo make yagize ati kugeza uyu munsi ikibazo cyari gihari cyarakemutse, kuko nyuma y'uko tubahanye bashyizemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo bakemure icyo kibazo. Ubwo nibwo bashaka igisubizo kandi nibwo batumenyeshaga ko ibyo byose byari birimo muri icyo kibazo cya system byakosotse. Ahangaha kandi yanakomeje avuga ko ari inshingano z'abatanga serivisi kugenzura ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo abakiriya babo babashe kubona serivisi uko bikwiye ndetse kandi serivisi inoze. Mu magambo make rero nabwo akaba yakomeje avuga agira ati ubu ngubu turi kugenzura kugira ngo turebe kuko icyari cyarabaye muri biriya bihe kugira ngo tubashe kuba twagikemura kugira ngo kibashe kuba kitazagaruka ubutaha. Icyo rero cyari ikibazo rusange cyari cyarabayeho. Iki ngiki rero ikiri gukorwa kuri ubu ngubu ni ukugira ngo bitazongera kubaho, kubera ko twebwe nk'abagenzura dukomeje kugenzura neza imikorere y'abari muri uru rwego kugira ngo habashe kuba hakumirwa iki kibazo kugira ngo kibashe kuba kitazongera kugarukaho. Ikibazo MTN Rwanda yagize kikaba gishingiye ku mubare munini w'abakoresha uno muyoboro wayo wa MTN ku buryo byatumye uruta uwo ibasha kwakirira icyarimwe, kugira ngo bitume ku buryo byatumye ihuzanzira ryayo ribura imbaraga zayo zo gutanga serivisi ku mubare w'abagenewe cyangwa se ku mubare w'abagenewe cyane.
Umuyobozi mukuru rero wa MTN Rwanda ari mu nzara wari witabiriye ibiganiro byahuje RURA ndetse n'abarimu, abayobozi ba za kaminuza bagiye batandukanye ndetse n'abanyeshuri, kukungurana ibitekerezo ku bishobora gushyirwa mu bitekerezo cyangwa se ku bishobora gushyirwa mu itegeko rishya rigenga itangazabumenyi ndetse n'itumanaho. Akaba yaragaragaje ko biteguye gukomeza gutanga serivisi nziza. By'umwihariko muri iki kiganiro twareberaga hamwe ibihano MTN cyangwa se amande MTN yatanze bitewe na serivisi mbi yabayeho. Iyi nkuru ikaba ifite umutwe ugira uti MTN Rwanda ikaba yaciwe miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda kubera serivisi mbi. By'umwihariko nkwibutsa ko ahanga ni kuri Kabagari TV, niba utarakora subscribe, kora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Gendetse umuhumuza andi makuru agezweho mu kanya.